uramutse ucomoye televiziyo yawe ukayicomeka mu ndobo y'amazi, kaka bacomeka muri prise ukagacomeka mu ndobo y'amazi, televiziyo yakwaka. Rero umuntu yagombaga gupfa kuko yari yatandukanye na soko y'ubugingo, agahitamo gucomekana n'ikiremwa cyaguye kitabasha gutanga iki ubugingo. Turagushimye kuri Imana y'urukundo waturemye mu ishusho yawe ushaka ko tubaho. Nubwo icyaha cyaje mu isi, turagushimira ko wadutabaye kandi ukaducira inzira yo gukira. Izina ryawe rihabwe icyubahiro. Ubane nanjye ugiye kuvuga ijambo ryawe, ubane n'imitima y'abicaye hano bateze amatwi, kugira ngo icyo ushaka ko baracyo ndetse n'icyo ushaka ko bakora aba ari cyo bakora mu izina rya Yesu. Umuntu yahemukiye Imana kandi Imana yari yamubwiye ngo no gupfa uzagenza gute, uzapfa nurya ku giti nakubujijeho. Ibyo twabisomye mu itangiriro 2:16 ku murongo wa 17 aravuga ngo ariko ubwenge bumenyesha icyiza n'ikibi ntuzakiryeho, kuko umunsi wakiriyeho no gupfa uzagenza gute, uzapfa. Niyo mpamvu rero uyu muntu yagombaga gupfa kubera ko yakoze icyaha, kandi icyaha ni ubugome. Iyo dusomye muri Yohani igice mu Rwanda rwa 3:4, umuntu wese ukora icyaha aba agomye, kandi icyaha nibwo bugome. Iyo umuntu akoze icyaha rero, itegeko ry'Imana yashyizeho ibintu byose tureba, ntabwo yabura gupfa kuko Imana yabivuze. Leta zacu zijya zigira amategeko kugira ngo habeho umutekano n'umutuzo. Ibyo ngibyo rero ingoma y'Imana nayo ifite amategeko ayigenga kugira ngo arinde kandi abumbire ibyaremwe hamwe munsi y'urukundo rwayo n'ubutegetsi bwayo. Niyo mpamvu rero umuntu ukora icyaha agomba gupfa. Iyo dusomye mu Waroma 6:22 kugeza ku 23 aravuga ngo ariko noneho ubwo mwabatiwe ku byaha mukaba imbata z'Imana, imbuto zanyu ari zo kwezwa, kandi amaherezo yanyu ni ubugingo buhoraho. Ariko noneho kuri uyu murongo ahageze hano hasi niho nshaka ko dutekereza, aravuga ngo kuko ibihembo by'ibyaha ni iki? Ibihembo by'ibyaha ni iki? Ese umuntu yari yakoze icyaha? Ese yagombaga gupfa? Ni by'ukuri koko, ese kuki umuntu yagombaga gupfa? Hano hari abantu bazi televiziyo? Barahari? Mumanike ibiganza turebe. Oya, noneho tureba abatayizi, abatazi televiziyo. Tuzi televiziyo. Ese televiziyo ikoreshwa n'iki? Ikoreshwa n'umuriro. Idacometse ku muriro ushobora kwaka? Uramutse ucomoye televiziyo yawe ukayicomeka mu ndobo y'amazi, kaka bacomeka muri prise ukagacomeka mu ndobo y'amazi, televiziyo yakwaka? Ntiyakwaka. Niyo mpamvu rero umuntu yari yararemwe ku ishusho y'Imana agomba kubaha Imana, afitanye ubumwe n'Imana. Ariko igihe yangaga ubutegetsi bw'Imana agasuzugura icyo Imana yamubwiye ngo nimujyane no gupfa muzapfa, icyo gihe yatandukanyijwe n'Imana. Arangije yemera ubuyobozi bwa Satani, yemera kujya munsi y'ubutegetsi bwa Satani, icyo gihe yiyunga na Satani. Niyo mpamvu umuntu utandukanijwe n'isoko y'ubugingo adashobora kubaho byanga bikunda, ahubwo agomba kugenda gute? Agomba gupfa kuko atandukanijwe n'isoko y'ubugingo. Iyo dusomye mu itangiriro 2:7 tubona ko Uwiteka Imana iremye umuntu mu mukungugu wo hasi, imuhumekera mu mazuru umwuka w'ubugingo, umuntu ahinduka ubugingo. Ubugingo bwatanzwe nande? Imana. Bwatanzwe? Imana. Bwatanzwe n'Imana. Uyu muntu ahemukiye Imana ntabwo yari kuguma gukomeza kugumana ubugingo buhoraho. Kubera iki? Kubera ko Imana niyo soko y'ubugingo. Iyo dusomye muri Yohana
17:5 ubu nibwo bugingo buhoraho ko bakumenya ko ari wowe nde ubu nibwo bugingo buhoraho ko bakumenya ko ari wowe mana y'ukuri yonyine ubwo nibwo bugingo buhoraho iyo umuntu ashatse kwigira kagarara agashaka guhunga ubutegetsi bw'imana kandi twabonye neza ko imana ariyo yamuremye ubwo aba yanze kubaho atandukanyijwe n'imana ntabona ubugingo buhoraho niyo mpamvu yesu ari mu isi yigeze kubwira abantu ko bakomoka kuri se wabo nde satani kubera iki narababwiye ngo iyo turebye mu bisekuruza bya yesu bagiye bavuga bageze kuri adamu baravuga ngo adamu mwene nde mwene imana kuko yaremwe n'imana ariko igihe yemeraga kuyoboka satani yari yumva ubumwe na satani rero yesu yari ari kubwira abayuda bakoraga ibyaha ko bakomoka kuri se wabo satani kandi ibyo so ararikira cyangwa se ibyo satani ararikira nibyo namwe mushaka kugenza gute gukora ubu wahereye kera kose ari umwicanyi kandi ntihagaze mu by'ukuri kuko ukuri kutari hehe ukuri ntikwari muri we niyo mpamvu rero umuntu iyo yanze ubushake bw'imana akanga gutegekwa n'imana akanga icyo imana imutegeka agakora icyo satani avuga aba ahindutse umwe na satani akaba ukomoka kuri satani akaba ushyize hamwe na satani rero umuntu yagombaga gupfa kuko yari yatandukanye na soko y'ubugingo agahitamo gucomekana n'ikiremwa cyaguye kitabasha gutanga iki ubugingo satani ntabasha gutanga ubugingo ni ikiremwa usibye ko yashatse kwishyira hejuru ngo ugire nk'insumba byose ariko ibyo ntibyashoboka abantu benshi bakunda kuvuga ngo adamu na eva nibo bakoze icyaha ese ngewe nziritse ese ngewe ko nta cyaha ngira ngewe ndi umuntu mwiza ngerageza gufasha inshuti n'abavandimwe n'abaturanyi muri njye nta cyaha ngira ariko turaza gusanga neza ko yaba ari wowe wicaye aha yaba ari n'abandi bari ahandi turaza gusanga ko hari ikibazo dufite gikomeye cyane cy'icyaha abaroma 3:23 kuko bose bakoze iki ntibashyikira ubwiza bose bavuyemo nde abazungu abirabura abagande abanyarwanda abadivantiste abarokore abayisilamu oya nta n'umwe kuko bose bagenze ute bakoze ibyaha ntibashyikira ubwiza bw'iki bw'imana yaba abo muri amerika yaba abo muri afurika abo muri aziya bose bakoze ibyaha ntabwo babasha gushyikira ubwiza bw'imana abaroma 5:12 kuko bimeze bityo nk'uko ibyaha byazanwe mu isi n'umuntu umwe urupfu rukazanwa n'ibyaha ni ko urupfu rugera ku bantu bangahe 2-3 ahubwo bangahe bose kuko bose bakoze iki bose bakoze icyaha zaburi 53:4 imana yarebye abantu iri mu ijuru kugira ngo imenye yuko harimo abanyabwenge bashaka imana twabonye ko abantu muri yobu 28 batema imisozi bakubika imisozi bakamaraho umwijima ngo bakitendeka ahantu kure cyane mu gicucu cy'urupfu bashaka iki bashaka ubutunzi ariko twabonye ko ibyo nta kamaro bifite maze imana iraza ngo ariko ubwenge bwo bubonwa he maze iravuga ngo imana niyo izi inzira yabwo ni nayo izi aho buri maze ibwira umuntu iti dore ko wowe iteka nibwo bwenge kandi kuva mu byaha niko kujijuka imana rero yarebye abantu iri mu ijuru kugira ngo imenye ko harimo abanyabwenge bashaka imana irebe neza ariko byagenze gute ibona bose basubiye inyuma bose bandurijwe hamwe ntawe ukora ibyiza n'umwe ibyo ni ijambo ry'imana niko ribitubwira ese wowe wicaye ahangaha uyu munsi iyo witegereje mu mibereho yawe ya buri munsi ubona ibyiza ukora ari bingahe ubona ese mu mutima wawe harimo ubwenge bwo gushaka imana ariko imana yarareye byitegereza ibona bose barasubiye inyuma bose bandurijwe hamwe ntawe ukora ibyiza n'umwe zaburi 51:7 dore naremanywe gukiranirwa mu byaha ni mo mama yambyariye muzitegereze abana batoya ntawe ubigisha kurumana hari uhari ababyeyi bari hano hari uhari
nta muntu n'umwe wigisha umwana mutoya kurumana, nta n'umuntu n'umwe umwigisha ko mama we nazamuha yakongera akamusaba ahisha inyuma. Oya, nta n'umwe. Ahubwo mu bwana bwe ndetse akivuka umunyabyaha atangira kugomera Imana. Iyo dusomye muri Zaburi 58 ku murongo wa 4 kugeza ku wa 6, abanyabyaha batandukanywa n'Imana uhereye ku kuvuka kwabo. Iyo bavutse uwo mwanya bariyobagiza, bakagenza gute? Bakabeshya. Ubusabye bwabo bubanye n'ubw'inzoka, bameze nk'impoma y'igipfamatwi yiziba amatwi itumva ijwi ry'abagombozi, naho bagomboresha ubwenge bwinshi cyane. Ni ukuvuga ngo icyaha cyabo cyangwa se ububi bwabo burakomeye cyane ku buryo udashobora gutekereza, ku buryo n'abantu twita beza muri iyi minsi, iyo witegereje neza mu mico yabo usanga nta kindi kirimo usibye ikiri gusa. Ahari abantu bashobora gufasha abo basanze ku nzira, abantu bashobora kwita ku bantu benshi batandukanye batazi bahuriye mu nzira, akaba yamuha ijana, akaba yamuha 200. Ariko birashoboka ko uwo nguri gutanga we ageze iwe mu rugo, umugore n'abana abashyira ku murongo wose akabakubita ndetse akaba yanabica. Ese muri iyi minsi ntituri kubyumva? Ntituri kubyumva? Abana bica ababyeyi babo, ababyeyi bica abana babo. Ubugome buri kugenda bwiyongera mu buryo bukomeye cyane. Abagalatiya 5:19, 21: dore imirimo ya kamere iragaragara, ni ukugenza gute? Ni ugusambana, gukora ibiteye isoni n'iby'isoni nke, no gusenga iki? Gusenga ibishushanyo. No kugenza gute? No kuroga, no kwangana, no gutongana n'ishyari n'umujinya n'amahane, kwitandukanya no kwirema ibice, no kugumanwa, no gusinda, ndetse n'ibiganiro n'ibindi bigenza gute? Bisa bityo. Ese ibi ngibi si byo biranga imibereho yacu muri iki gihe? Ubusambanyi, gukora ibiteye isoni, iby'isoni nke, gusenga ibishushanyo, kuroga, kwangana. Ugasanga abantu bafite inzangano mu mitima yabo, ndetse ibi ntabwo bireba abatari abakristo gusa, ahubwo n'abitwa ko ari abakristo, aho baba usengera hose bakitwa ngo ni abakristo bazi Imana, ariko imitima yabo yuzuyemo urwango. Urwango rwabo rwo bafitiye abavandimwe, rwabo rwo bafitiye inshuti, rwabo rwo bafitiye bagenzi babo badahuje kwizera, ariko urwango rucucitse mu mitima yabo. Ikindi baki ndetse no gutongana. Ese bwira utonganye kangahe? Hari abakristo benshi batekereza ko ibyaha ari ibi bikomeye cyane nk'ubusambanyi, ariko bakirengagiza gutongana. Hari abantu ikintu cyose umuntu yavuga bashobora kubona impamvu yo gutongana. Celestin, ngwino hano. Hari indi mikorofone cyangwa ndaguhereje? Ubibona se ko niriwe nyine? Urakoze. Nkora se nkora iki? Ubwo rero tugere muri iyi tonde. Haleluya! Haleluya! Babwije ukuri ko turamutse dukomeje kuvugana, Celestin buri jambo ryose avuga, buri jambo ryose avuga, nabona ijambo riri mubwira cyangwa naribona? Naribona? Naribona, nabona ijambo ribi mubwira. Hari abantu rero mu mico yabo babayeho gutyo. Iyo bari hanze icyakora bajya biyumanganya bakavuga neza, ariko iyo bahuye n'abagabo babo cyangwa n'abagore babo, buri jambo ryose ryiza babwiwe n'umuntu ubari iruhande, bashobora kubona ijambo ribi basubiza. Gutongana ndetse ishyari rikuzura mu mitima yabo, umujinya, amahane, kwitandukanya, kwirema ibice, kugomanwa, gusinda, banywa ibisindisha hirya no hino, inzoga zibatera gukora ibyaha bibi cyane, ndetse n'ibiganiro bimeze gute? N'ibiganiro n'ibindi bigenza gute? N'ibindi byinshi bisa nabyo. Ariko uravuga uti nge sinira sinica ndi umwere, nta kintu na kimwe Imana yandega. Matayo 5:21 kugeza ku murongo wa 23: numvise ko bakera babwiye ngo ntukice, wica akwiriye guhanwa n'abacamanza, ariko njyewe ndababwira yuko umuntu wese urarikira mwene urakarira mwene se akwiriye guhanwa n'iki? Umuntu urakarira undi muntu wese akwiriye guhanwa n'abacamanza, ndetse umuntu uzatuka mwene se ati wa mupfu we akwiriye guhanirwa hehe?
mu rukiko ndetse n'uzatuka mwene se ati wa gicucu we akwiriye gushyirwa hehe mu muriro w'igehinomu aho satani n'abamarayika be bateguriwe kuzajya. Niyo mpamvu rero ibyaha dukinisha buri munsi gutukana dutuka bagenzi bacu wa mupfuwe wa gicucu we ndetse n'ibindi umuntu akwiriye kujya hehe mu muriro w'igehinomu. Urwambere rwa Yohana 3:15 umuntu wese wanga mwene se niki ni umwicanyi kandi muzi yuko ari nta mwicanyi ufite nta mwicanyi n'umwe ufite ubugingo buhoraho. Niba wicaye cyangwa se uri ahandi uri kunyumva tumenye neza twese ko urwambere rwa Yohana 3:15 bavuga ngo umuntu wese wanga mwene se ni umwicanyi. Niki ni umwicanyi? Abantu benshi bajya batekereza ko abicanyi ari ba bandi ba ruharwa bari muri gereza ariko Imana iri mu ijuru yo yera ikiranuka izi neza ko ndetse ibona abantu benshi bicaye abandi batabizi ko ari abicanyi ariko Imana yo izi neza ko ari abicanyi ndetse ruharwa mu mitima yabo kuko banga bene se banga abavandimwe babo ndetse banga n'inshuti zabo. Ibi ngibi ntabwo bireba abatari abakristo gusa bireba n'abakristo bicara mu rusengero bahora basenga ariko bafite umutima wa satani wo kugomera Imana ndetse no kugira urwango mu mitima yabo. Ese tumaze kureba ibi bintu byose twabonye ko ibihembo by'ibyaha ari iki? Ibihembo by'ibyaha ni iki? Urupfu. Bose bakoze iki? Ibyaha. Tumaze kureba urugero rw'ingeso mbi nyinshi cyane. Ese wowe urabona ukwiye iki? Urabona ukwiye iki? Ese ukwiriye ufite Imana muri wowe iguha ubugingo buhoraho cyangwa ufite satani muri wowe uzakugeza ku rupfu? Ndagira ngo ubitekerezeho neza. Ese ufite Imana muri wowe izakugeza ku bugingo buhoraho cyangwa se ufite satani muri wowe ugutera cyangwa se uzagutera kugera ku rupfu rw'iteka ryose? Ubugingo buhoraho ni ukubaho iteka iteka ryose. Iteka ryose ni imyaka ijana. Musubize, iteka ryose ni imyaka ijana? Oya. Ni 200? Oya. Ni 300? Oya. Abantu bahari bako mutasubiza. Ni 400? Oya. Ni 500? Oya. Iteka ryose ni iteka ryose. Icyo gihe nikigira iherezo, nibwo bugingo buhoraho. Ariko urupfu ni ukutagenza gute? Ni ukutabaho ukavaho burundu burundu burundu. Ese kujya mu gitaka ni rwo rupfu? Abantu tujya gushyingura buri munsi abacu tubura, ese ni rwo rupfu Imana ibivuga? Reka tubirebe Ibyahishuwe 26:6. Ufite umugabane wo kuzuka kwa mbere arahirwa kandi ni uwera. Urupfu rwa kabiri ntirubasha kugira icyo rutwara abameze buri. Tubonye icyitwa urupfu rwa kangahe? Icyitwa urupfu rwa kabiri. Urwo abantu bapfa buri munsi tuzabona neza ko Bibiliya irwita ibitotsi ari ugusinzira, ariko harimo urupfu rwa kabiri. Abantu rero biswe abera abo ngabo barahirwa kuko batazapfa urupfu rwa kabiri. Reka twihute Ibyahishuwe 26:8. Kandi iti iyo ni Imana yavugaga birarangiye, ni njye Alfa na Omega itangiriro n'iherezo. Ufite inyota nzamuhera ubuntu kunywa ku isoko y'amazi y'ubugingo. Unesha azaragwa byose, nanjye nzaba Imana ye na wowe umwana wanjye. Ariko abanyabwoba n'abatizera n'abakora ibizira byaba ibyo byose twabonye abicanyi, yaba ari abica ku mubiri, yaba ari abifite mu mitima, abasambanyi, abarozi, abasenga ibishushanyo, abanyabinyoma. Ndetse ku rupapuro rwa nyuma rwo mu byanditswe byera hari amagambo avuga ngo hanze hazaba imbwa n'abarozi n'iki n'abasambanyi. N'umuntu wese ukunda kubeshya akagenza gute? N'umuntu wese ukunda kubeshya mujya mubeshya? Ni ukuvuga ngo rero ntimukajya mubeshya kugira ngo mutazaba hehe? Mutazaba hanze. Abana ni beza cyane, baba bafite kuraje zo gusubiza. Ariko ndagira ngo namwe abantu bakuru mubitekerezeho neza. Abanyabinyoma, ese buri munsi ntitubeshya? Abantu basigaye bakunda kubeshya ndetse ntibabikunde gusa, ahubwo bakanabikora uko bwije uko bukeye. Ku matelefone barabeshanya bagatekereza ko nta kibazo kirimo, ariko Imana izi neza ko abo bose umugabane wabo uzaba mu nyanja yaka umuriro n'iki? N'amazuku.
inyanja yaka umuriro n'amazuku niyo rupfu rwa kangahe? Niyo rupfu rwa kabiri. Ni ukuvuga ngo Imana ifite ubugingo buhoraho itanga, ni ukubaho by'iteka byose. Ariko hariho n'urupfu rwa kabiri, abantu bose bakora ibyaha na Satani bazapfa. Urwo ni urupfu bazapfa batwitswe n'umuriro ndetse n'iki? N'amazuku. Hari abantu benshi rero bazi ko ndetse bajya bigisha ko abantu bazashya by'iteka ryose. Ese hari ababizi ko bijya byigishwa gutyo? Barahari? Ego barahari, bamanike turebe. Hari abantu bajya babyigisha gutyo. Ni ukuvuga ngo rero bakigisha ko abantu bazashya by'iteka ryose ntibakurweho. Ariko nababwiye ngo urupfu ni ukugenza gute? Ni ukutabaho. Aba bantu bazapfa, umuriro uzaturuka mu ijuru bakongore, bapfe bashireho, bajyane na Satani ndetse n'abamarayika be. Ingingo ya nyuma rero tugiye kureba y'ingenzi ngira ngo mbabwire, ndetse ingingo idutera ibyiringiro. Ese twabonye ko ari abantu bangahe bakoze ibyaha? Nibo bose bakoze ibyaha. Ese nta muntu wifuza kumenya uko yakira? Twabonye ko ibihembo by'ibyaha ari iki? Ibihembo by'ibyaha ni urupfu. Niba wifuza kumenya rero uko wakira, tega amatwi, tega amatwi nkurangire intsinzi. Nababwiye ko Imana itigeze irema umuntu kugira ngo ageze gute? Apfe. Ntabwo yigeze irema umuntu kugira ngo apfe, ahubwo yamuremye kugira ngo ageze gute? Abeho. Niyo mpamvu nababwiye ngo nibaza iyo mpamvu ushobora kumbwira ngo njyewe nshobora kurimbuka. Icyakora nshobora kurimbuka niba nemeye icyo Imana imbwira. Ariko ninemera icyo Imana imbwira, ntabwo nzigera ndimbuka. Nawe niwemera icyo Imana ikubwira, ntabwo uzigera wirimbuka. Urimbuka habe na gato. Ese warokoka gute? Uwiteka Imana ibwira iyo nzoka kuko ukoze ibyo uri ikivume kirengeje amatungo yose, inyamaswa zo mu ishyamba zose. Uzagenda ukurura inda, uzajya urya umukungugu iminsi y'ubugingo bwawe. Ibi ngibi twabibonye ejo, aho twabonye Satani yihanze mu nzoka akayobya Adamu na nde? Akayobya Adamu na Eva. Rero Imana yavumye inzoka, Satani yari yihanzemo, ndetse ibwira Eva n'igihano azabona ndetse na Adamu. Tubona uburyo ibibazo byaje mu isi. Aha ngaha rero hari isezerano Imana yahaye Adamu ndetse na Eva. Irababwira ngo ku murongo wa gatanu, nzashyira urwango hagati yawe n'uyu mugore no hagati, yabwiraga Satani, nzashyira urwango rwawe hagati yawe n'uyu mugore no hagati y'urubyaro rwawe n'urwe. Ruzagukomeretsa umutwe, nawe uzarukomeretsa iki? Uzarukomeretsa agatsinsino. Ni ukuvuga ngo Imana mu kubwira ngo urubyaro rw'umugore ruzakomeretsa inzoka, ruzajanjagura inzoka umutwe, hari ikintu gikomeye yari basezeranije. Yari basezeranije ko nubwo Satani yaciye icyuho agatuma bacumura ku Mana, ariko hari intsinzi ikomeye cyane. Uramfasha? Abakurambere n'abahanuzi, igitabo cy'abakurambere n'abahanuzi kuri paji ya 31. Igihe Imana yaciraga inzoka urubanza mu murima wa Edeni, yaravuze iti? Nzashyira urwango hagati yawe n'uyu mugore no hagati y'urubyaro rwawe n'urwe, ruzagukomeretsa umutwe nawe uzarukomeretsa agatsinsino. Iryo ryari isezerano y'uko amaherezo imbaraga y'umwanzi ukomeye izarimburwa. Aleluya Eva. Aleluya. Amen. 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 Amaherezo umwanzi yari kuzagenza gute? Zarimburwa. Yego, komeza. Adamu na Eva bahagaze nk'abagizi ba nabi imbere y'umucamanza ukiranuka, ariko batarumva yuko bazagira imibereho y'umuruho n'agahinda, cyangwa yuko bagomba gusubira mu butaka. Bumvise amagambo yabateraga ibyiringiro, bashoboraga gutegereza kunesha guheruka. Aleluya. Amen. Wasoreza aho ngaho. Imana ishimwe ko nubwo twacumuye, nubwo twagiye kure, hari icyo yasezeranije ababyeyi bacu. Kubw'urukundo rwayo Imana ntiyabashaka guhara namba umuntu yiremeye mu ishusho yayo. Yaramukundaga bitangaje, ndetse n'uyu munsi iramukunda bitangaje. Yohana 3:16-17. Kuko Imana yakunze abari hehe? Aleluya. Amen. Kuko Imana yakunze ntabwo ari abari. Oya,
ahubwo nabari nabari mwisi cyane natwe uyu munsi turimo byatumye itanga inde umwana wayo w'ikinege kugira ngo umwizera wese atarimbuka ahubwo ahabwa iki nubwo twacumuye tukagomera imana imana tukayanga ariko hari ikintu gikomeye imana yakoze imana yatanze umwana wayo kristo yesu kugira ngo duhabwe iki ubugingo buhoraho kuko ku murongo wa 17 kuko imana itatumye umwana wayo mu isi gucira abari mu isi iteka ahubwo yabikoreye kugira ngo bari mu isi bakizwe nawe haleluya amen imana ejo twabonye neza ko mu ijuru imana ndetse n'umwana wayo ariwe kristo bahoranye ndetse tubibona muri yohana igice cya mbere umurongo wa mbere kugeza ku wa kane mbere na mbere hariho nde jambo yahoranye nande kandi jambo yari imana uwo yahoranye n'imana mbere na mbere ibintu byose niwe wabiremye imana rero yohereza umwana wayo mu isi kugira ngo abashe gupfira abanyabyaha yesaya 53 umurongo wa gatatu kugeza ku wa gatandatu avuga iby'uwo nguwo uzaza yaravuze ngo yarasuzugurwaga akangwa n'abantu yari umunyamibabaro wamenyereye intimba yasuzugurwaga nk'umuntu abandi rima amaso natwe ntitwumubaye uwo ni igihe jambo wahoranye n'imana kandi wari imana yazaga mu isi kugira ngo atange ubugingo bwe maze abamwizera bakire ni ukuri intimba zacu nizo yishyizeho imibabaro yacu niyo yagenze gute niyo yikoreye ariko twebwe twamutekereje nk'uwakubiswe n'imana agacumitwa nayo agahetamishwa n'imibabaro nyamara ibicumuro byacu nibyo yacumitiwe yashenjaguriye gukiranirwa kwacu igihano kiduhesha amahoro cyari kuri we haleluya haleluya nibangaye banejejwe n'ibi bintu imana ihimbazwe kubw'urukundo rwayo yatanze umwana wayo aza mu isi kuko ibihembo by'ibyaha ari urupfu imana yo yemeye ko umwana wayo ahanirwa igihano abantu bose bari guhanwa maze igihano kiduhesha amahoro kiba kuri we kandi imibyimba ye niyo adukirisha twese twayoze nk'intama zizimiye twese twabaye intatane nk'uko twahoze tubireba ariko uwiteka mushyiraho gukiranirwa kwacu twese kubera ko ijuru ntabwo byari kwemera guhara umuntu oya nimutekereze urwo rukundo nawe ni urukundo rutangaje rurenze intekerezo zacu yararenganye ariko yicisha bugufi ntiyabumburaga akanwa ke amera nk'umwana w'intama bajyana kubagwa cyangwa nk'uko intama icecekera imbere y'abayikemura niko atabumbuye akanwa ke wemurwa no gucirwaho iteka nibyo byamukujeho mu bigihe cye ninde witayeho ko yakuwe mu isi y'abazima akaba yarakubikiwe ibicumuro by'ubwoko bwe nimutekereze namwe nkunda kubaho urugero rw'imana n'umuntu bigereranya n'ububaji n'iki n'imeza namwe nimutekereze umuntu yafashe imeza arayibaza ariko akemera kuba yatanga ubugingo bwe kugira ngo abashe kutabura iyi meza ni ikintu gitangaje cyane ariko noneho imana yo ni umuremyi ibintu byose tureba ibiriho byose niwe wabiremye irangije yemera gutanga umwana wayo ari we jambo ndetse ari we wari umwe n'imana kugira ngo abashe kugarura umuntu yesaya 53:10 ariko uwiteka yishimiye kumushenjagura yaramubabaje ubwo ubugingo bwe buzitambaye igitambo cyo gukuraho ibyaha azabona urubyaro ibyo uwiteka ashaka bizasozwa n'ukuboko kwe haleluya abaroma 5:8 tukiri abanyantege nke mu gihe gikwiriye kristo yapfiriye abanyabyaha ni ukuvuga ngo ibyaha byawe ibyaha byanjye ibyaha by'abari mu isi bose kristo yarabapfiriye ababonera ababera icungu urupfu bagombaga gupfa ararupfa ninjye mwungeri mwiza turi muri yohana 10:11 umwungeri mwiza apfira intama ze ariko uragirira ibihembo utari umwungeri bwite kandi n'intama atarize iyo abonye isegarije asiga intama arababwiye ngo turiho twabonye impamvu nyinshi turiho ariko twabonye ko impamvu turiho ni ukubera ko imana yabishatse iyo ni impamvu ikomeye kandi tubona neza ko yabwiye abantu bayo irababwira ngo muri abanjye ni ukuvuga ngo turi ibiremwa turi
ibihangano by'Imana turabaye ubwite, niyo mpamvu Imana itemeye kuduhara ngo turekere mu maboko ya Satani, ahubwo Imana ibonye isegarije ari byo Satani, ntabwo Imana yamunze cyangwa ngo iterere iyo. Oya, ahubwo umwungeri mwiza apfira inama ze. Kristo yemeye kwishyiraho igihano cyari kidukwiriye. Ni njye mwungeri mwiza kandi menya intama zanjye, izanjye zikamenya nk'uko Data amenya nanjye nkamumenya, kandi mpfira intama zanjye. Haleluya, haleluya, amen. Uwiteka apfira intama ze. Yohana 6:51. Ni njye mutima muzima wavuye mu ijuru. Umuntu narya uwo mutsima azabaho by'iteka ryose, kandi umutima nzatanga kugabari mu isi kugira ngo babone ubugingo buhoraho n'umubiri wanjye. Kristo yemeye gupfa kugira ngo umuntu abashe kubaho. Ariko tugeze kuri Yohana 20:31. Ariko ibi byanditswe kugira ngo mwizere, haleluya, kugira ngo mwizere yuko Yesu ari we Kristo, umwana w'Imana, kandi ngo nimwizera muherwe ubugingo buhoraho mu izina rye. Haleluya, amen. Twabonye ikibazo gihari cy'icyaha, ariko tubonye igisubizo cyiza kibonerwa muri nde? Muri Kristo Yesu. We wemeye gupfa akagupfira urupfu rubi nk'urwo ku musaraba, tuzabona ku munsi w'ejo. Kuko Imana yakunze abari mu isi cyane, byatumye itanga umwana wayo w'ikinege. Haleluya, haleluya, amen. Tugiye gusoza. Niyo mpamvu ngira ngo mbibutse ibintu by'ingenzi twabonye. Twabonye ko twese twakoze iki? Ibyaha. Uyu munsi uhereye mu kuvuka kwacu turiyobagiza, tukabeshya, ubusambanyi, urwango mu mitima ndetse n'ibindi byose, ndetse tubona ko igihembo cyabyo ari iki? Ari urupfu. Ariko twabonye ko Imana ishaka ko dupfa? Yego. Twabonye neza ko Imana idashaka ko dupfa, ahubwo ko ishaka kuduha ubugingo buhoraho, ariyo mpamvu yatanze umwana wayo ari we Yesu Kristo, kugira ngo umwizera wese. Ikintu dusabwa ntabwo ari ikintu gikomeye, ntabwo ari ikintu gikomeye. Kimwe n'uko Adamu na Eva bari barahawe ibiti byose badasabwa akantu koroshye gusa ngo ntuzajye kuri kiriya giti, Imana nayo uyu munsi wowe iragusaba ikintu gikomeye cyane, kugira ngo umwizera atarimbuka ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho. Uko Imana itatumye umwana wayo mu isi gucira abari mu isi iteka, ahubwo yabikoreye kugira ngo abari mu isi bakizwe. Ese kuki warinda gupfa? Ese kuki warinda gupfa? Niyo mpamvu uteye gutanga ngo uvuge ngo njyewe ndashaka Satani. Hari abantu bishimiye ko Satani yakwitwa papa wabo. Barahari, barahari. Ariko iyo dukora ibyaha, ibyaha bindi byose twabonye, tuba duhamije neza ko Satani ari nde? Ari we Data. Niyo mpamvu rero Imana uyu munsi ikubwira ngo muri Ezekiyeli 33:11, waza ukamfasha kuwasoma. Ezekiyeli 33:11 ni isomo nkunda cyane. Arababwiye ngo abantu benshi bamaze guheba baravuga ngo njyewe sinashobora gukora ibyo gukiranuka, sinashobora kuba umuntu w'Imana, sinashobora kugendera mu nzira y'Imana, kora ibyaha buri munsi. Nimugende mwebwe mwirwarize ahari muhanyaranye, muzabasha kuba mwabona ubugingo buhoraho. Ariko narababwiye ngo icyo ni icyemezo kibi kibi Satani ahora afatisha abantu benshi. Imana yifuza ko wakira. Niyo mpamvu wemera gupfa. Ikigusaba ni ukwizera Yesu Kristo. Ahari mufite imbaraga zo kwizera Yesu Kristo, ariko ndabizi neza ko Imana ishaka ikintu kimwe, ni ukwizera ukayiha ubugingo bwawe. Dusomere Ezekiyeli 33:11. Ubabwire uti mwami Uwiteka aravuga ati, ndirahiye sinezezwa no gupfa k'umunyabyaha, ahubwo nezezwa n'uko umunyabyaha ahindukira akava mu nzira ye maze akabaho. Nimuhindukire mugaruke muve mu nzira zanyu mbi, kuki mwarinda gupfa mwabuze Isirayeli mwe? Haleluya. Uwo ni nde wabazaga? Ninde? Ni Imana. Uyu munsi nawe irakubaza ngo ese kuki warinda gupfa? Kuki warinda gupfa uzize ibyaha byawe? Dore natanze umwana wanjye w'ikinege kugira ngo abe igihano cy'urupfu wagombaga gupfa. Niyo mpamvu akanya nk'aka
inshuti zanjye kandi bavandimwe bararika kugira ngo icyo musabwa ni kimwe mu kwizera nde Yesu Kristo w'igitambo urwo rupfu yapfuye ukemera ukavuga ngo ndaje Imana nemeye igitambo cyawe wantangiye. Ejo tuzareba uburyo icyo gitambo ari igitambo cyari gikomeye cyane ndetse n'urupfu yapfuye ndetse n'uburyo yazutse ndetse n'uburyo ubungubu akomeje kudukorera umurimo w'ingenzi. Ariko muri aka kanya ndakurarika kugira ngo wemerere uwo mwana, wemere Imana yo mu ijuru, uve mu ruhande rwa Satani uhagarare mu ruhande rw'Imana. Haleluya. Ese ni bangahe bakunda kubaho? Nababwiye njyewe ngo nkunda kubaho, nkunda ubugingo buhoraho. Niyo mpamvu binezeza guhagarara mu ruhande rw'Imana. Niba nawe ukunda Imana kandi ukunda ushaka kubaho nk'uko Imana yakuremye, urahaguruka hanyuma dusenge. Haleluya. Amen. Murakoze cyane. Tugiye gusenga twiragiza Imana tuyisaba kugira ngo duhagarare mu ruhande rwiza kandi tubashe kwanga Satani n'ibyo byose, ahubwo twemere Imana yemeye gupfa igihano twari dukwiriye gupfa kugira ngo tubashe kubona ubugingo buhoraho. Data mwiza, gushimye ko abavandimwe bateye intambwe bakavuga ngo turashaka ubugingo buhoraho, turashaka kubaho, ntidushaka gupfa. Ubahe umugisha wawe. Niyo mpamvu rero mbasabiye kugira ngo ubarinde umubi kandi ubarinde urya mwanzi, maze Data mwiza uzabageze guhoraho na rya Yesu.